Ni karibu cyane mu kiganiro cy'uyu munsi muri kumwe na Natasha Kiza niba ari ubwa mbere uje kuri icyano bagezaho ibiganiro byubaka urukundo aho kugira ngo rusenyuke ntugende rero utabaye umwe mu bantu badukurikirana kugira ngo ujye ubasha kubona video nziza nk'izi ngizi kandi zikubaka umunsi ku wundi. Uyu munsi rero ndagira ngo nganirize abasore mbabwira ni gute wegera umukobwa ntagusubize inyuma habe na gato. Umwe mu bantu bakurikirana icyano ndakeka ari i Burundi witwa Charles, koze cyane kumufata umwanya. Bantu b'i Burundi ndabakunda cyane. Kuba wasize comment ubaza iki kibazo uti ni ibihe bintu nakorera umukobwa akaguma ankunda cyane hamwe naho yahura n'undi muhungu atamwiyumvamo ahubwo agumye ankunda njyewe gusa. Iki ni ikibazo cyiza cyane Charles wabajije, wakoze cyane. Uyu munsi rero ndagira ngo nguhereze ibintu bitanu cyangwa se uburyo butanu ushobora kugendamo kugira ngo mu by'ukuri umukobwa agukunde ntanarebe n'iruhande ngo yumve ko yakwifuza undi muntu ahubwo akaba ari wowe gusa atumbira. So hari ibintu rero bitanu ugomba kwiga ahangaha uburyo ugomba kwitwararika, kuko mu buryo uzitwararika nicyo kimwe mu bintu mu by'ukuri bizatuma umukobwa agumana nawe cyangwa se agukunda wowe gusa atareba iruhande. So dore ikintu cya mbere ahangaha ni iki: ugomba kwigirira icyizere, sibyo? Burya iyo tuvuze ngo kwigirira icyizere, buri muntu wese yumva yuko ni ikintu ushaka kugira ngo nkore nkigereho ako kanya numve yuko icyizere nkigezeho. Wabyumva muri ubwo buryo, ariko mu bundi buryo nko muri ibintu byo kuganira mu rukundo, burya kugira ngo wigirire icyizere cyangwa se ugire iyo confidence muri wowe mu gihe uri gutereta, ni byiza yuko ugira orientation cyangwa se ugira skills cyangwa se ugira ibintu wunguka ubumenyi muri uru rugendo. So nicyo kintu rero nshaka kugira ngo nkungureho mu by'ukuri ugikoreshe kugira ngo bigufashe cyane umunsi ku wundi. Niba ugiye gukundana n'umukobwa mu by'ukuri, ntago umugiyeho kuko wumva yuko wihebye, kuko iki ni ikintu nakubwira yuko umukobwa akubonaho mu ntangiriro cyangwa se mu gihe ugitangira kumuvugisha, mbese bisa nkaho ari impumuro ahita kumvaho, kuko iyo yakubonye yuko uje muri urwo rukundo, kuko hari za deception nyinshi umaje gucamo, hari ibintu byinshi bikuranga bishobora kwerekana yuko mu by'ukuri utari tayari. Icyo ni ikintu ugomba kwevita cyane niba uzi neza yuko hari umukobwa wabengutse cyangwa wakunze ushaka kugira ngo wegere. Banza umenye neza yuko ushaka kumwegera ariko muri wowe udafite icyo kibazo cy'uko wiyumva yuko hari deception nyinshi umaje gucamo cyangwa se hari ibintu byinshi bikuvunnye, bikaba ariyo mpamvu umwegereye kugira ngo umuganirize. Nawe wibaze, wishyire mu mwanya w'uwo mukobwa. Ese wakwifuza yuko umukobwa kwegera mu by'ukuri asa nkaho ahunze ibibazo byo ashobora kuba yahuye nabyo akakuzaho kugira ngo umukonsole cyangwa se kugira ngo umwereke yuko umwitayeho? Biravuna cyane, rero ni byiza yuko ubanza kwitegura neza ukamenya uti ese mpagaze hehe. Ikindi ahangaha ntumwereke yuko umukeneye cyane. Ahangaha ni kosa rikomeye cyane abasore bakora iyo bashaka kugira ngo begere abakobwa bakunze. So, ukaza ufitemo cya kintu cy'umuvuduko mwinshi cyane, aho wumva yuko mu by'ukuri uko akubona ahari nibyo birahita bimunyura, kuko yabonye yuko washyizemo imbaraga nyinshi cyane. Ahangaha uzabibonera hahandi ukimenyana n'uyu mukobwa, umwereka yuko mu by'ukuri udashobora kurara utamuvugishije, udashobora kurara utamwandikiye. Niyo wamwandikira akajambo, niyo wamwandikira ijambo rimwe ati waramutse gute cyangwa se wiriwe gute, yagusubiza ati niriwe neza. Ikintu uhita ukurikizaho umwandikira ikintu kimeze nka paragrafi cyangwa se umwandikira ibintu byinshi cyane, you know, bisa nkaho bimwereka yuko mu by'ukuri umwitayeho ku rwego ruri hejuru. Ahangaha umukobwa ahita gucishamo ijisho akavuga ati uyu muntu ameze gute, kuko nawe arimo arakwigaho, kuko arimo aribaza ati ese ibi bintu nabikomezanya nawe cyangwa ibintu bimeze gute. So wirinda kumwereka yuko mu by'ukuri umukeneye cyane. Ikindi ahangaha nk'uko tugikomeje ku kintu cya confidence ushaka kwereka uwo mukobwa,
ntiwemere ko akuganza uzi iyo warangije gukunda umukobwa ukumva uti ahari icyo atansaba kuri iyi si nicyo ntambwe so ukumva yuko ibintu byose akubyiye bigomba kuba yego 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 cyangwa se ibintu byose agusabye ugomba kubikora kukanya so umukobwa ahangaha uba uri kumuhindura kamere ye kuko niba ari wa mukobwa uri toxic cyangwa se wa mukobwa mu byukuri ufite ibikomere abiprofitiramo noneho ukabona yuko niba wamwigaragaje muri ubu buryo muri ya confidence niyo tukigumya kuganiraho ahangaha niba wamwigaragarije yuko ibintu byawe byose biguturukaho biri yego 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 nta kintu kiri no kikuvaho so aragenda akakukoresha agakora buri kintu cyose akora ariko muri we yarangije kubona uburyo akutirisha so ni ikintu ugomba kwirinda rero mu gihe wegera umukobwa mu by'ukuri ushaka kugira ngo mugere kure cyane ikindi kintu ahangaha menya uburyo uhagarara neza mu gihe uri kuganiriza uyu mukobwa ibi bishaka kuvuga gute sibyo uburyo witwararika imbere y'umukobwa akenshi byerekana confidence waba ufite uri wa musore se ushaka kuba umubona mu byukuri ugatangira gucurika amaso kumva yuko mutahuza amaso bimwereka yuko uri kumwiyereka nkaho utihagije kuba wakundana nawe so uburyo witwararika hagarara neza agatuza kawe gase nkaho kemye you know ijosi ryawe ribe risa nkaho ribe tout droit you know nturicurike hasi mbese hagarara kigabo ambara ishusho ya kigabo imbere y'uyu mukobwa icyo nicyo kizatuma uyu mukobwa yiyumva yuko afite nka sécurité mbese yumva yuko ari safe cyangwa se yumva yuko you know nta kintu na kimwe gishobora kumwegera kubera yuko wigaragaje muri iyo shusho ya kigabo you know uri kuvuga ntushyira amaboko mu mifuko so, ibintu nk'ibyo ngibyo use nka ubyirinze so uburyo body yawe yigaragaza mu byukuri bigaragara nkaho uri excited mu gihe urimo uramuvugisha so icyo ni ikindi kintu cya confidence cyiza cyane ugomba kugaragaza hano kandi umwenyura useka neza imbere ye umwereka yuko uri kumwitegereza mu gihe mu byukuri muganiriza kuko byerekana yuko mu byukuri umwubashye cyangwa se hari respect cyangwa se nta kintu cyo kubeshya kiri mu biganiro byawe so ugomba kubigaragaza muri ubwo buryo ikindi menya uburyo wambara neza sibyo kwambara neza ni kimwe mu bintu nakubwira yuko bituma umutima w'umukobwa mu byukuri ukugumaho kubera yuko akenshi mu guhitamo usanga nabyo navuga yuko ari nka 80% uburyo witwararika imyambarire yawe you know uburyo wisiga parfait uburyo usokoza imisatsi uburyo woza amenyo yawe uburyo ya ibintu ibyo ari byo byose bisa nkaho biri physical akenshi birakonta cyane ibyo rero nabyo bibustinga confidence yawe mu gutuma umukobwa agumana nawe sibyo reka tujye hano ku kintu cya kabiri ndabize cyamere cyari gifite ibintu byinshi kuko byari byikuyemo ibintu bya confidence uburyo ugomba kwitwararika wambaye ishusho ya kigabo ikintu cya kabiri ahangaha ni iki reba nicyo ari kuguha muri uwo mubano guys iki kintu ni ikintu cyiza cyane ugomba gupengaho attention cyane ntiwirukanswe n'amarangamutima yawe ahubwo itondere kwitegereza mu by'ukuri niki uyu mukobwa ari kuguhereza muri uwo mubano wanyu ikintu cya mbere ahangaha ese arimo araparticipa nk'uko nawe uri kubikora ese urabona ko ari gukora ikintu cya reciproque nk'uko nawe urimo urabimwereka So, ibi ni ibintu ugomba kwitegereza ahangaha mu by'ukuri kugira ngo bigufashe kumenya yuko uyu mukobwa mufite icyerekezo kimwe ese uyu mukobwa umwanya urimo uramuha urabona nawe ari kuwuguha ya so iyo ubona yuko umukobwa uburyo ari kwitwararika mu mubano niba ari kuguhereza nk'ibyo uri kumuhereza ya ahangaha mu by'ukuri ni ikikwereka yuko nta wundi ashobora kureba kuko yaguhaye iyo atansiyo yose amaso ye mbese ibitekerezo umutima byose biri kuri wowe ese arimo arakwereka ikinyabupfura respect sibyo ntabwo uzajya kuganiriza umuntu rimwe cyangwa se kabiri rimwe na rimwe acishemo ubona aranagututse cyangwa se akubwiye ikintu mu by'ukuri ubona yuko kigushyize hasi cyane sibyo iyo ushaka kureba rero umukobwa yuko mu by'ukuri nta wundi muntu ashobora kureba iruhande nuko akwereka icyo kintu cya respect sibyo yaguhaye umwanya we yaguhaye you know
reciproke muri buri kintu cyose urahamagara nawe agahamagara sibyo fata umwanya se umare nk'iminsi ibiri cyangwa itatu utamuvugisha reba niba aribwiriza ngo nawe aguhereze icyo kintu ushobora kuba umuhereza buri munsi sibyo icyo ni kibazo ugomba kwibaza wowe uti uyu mukobwa mu byukuri nubwo ndi kumwereka ibi byose ese arimo aramfata nk'uko njyewe ndimo ndabikora ya icyo ni ikintu cya kabiri ahangaha ugomba kwibaza ikintu cya gatatu ahangaha mwigeho umumenye uti uyu muntu ni muntu ki sibyo ahangaha kugira ngo mu byukuri uyu mukobwa akwiyumvemo ijana ku ijana nuko ugomba gukora uyu mukoro cyangwa se y'i devoir kumumenya uti ese mu byukuri uyu muntu ni muntu ki ese uyu muntu yaba yujuje ibintu nshobora kuba njyewe nifuza apana kwiyumvisha yuko uraho ngaho kugira ngo ukemure ibibazo uwo mukobwa aba afite banza wirebe banza wishyira imbere wowe first uti ese yaba yujuje ibyo njyewe nifuza urabizi n'icyo ushaka muri uwo mubano wawe ese uwo mukobwa mu byukuri arabyujuje numara kwisubiza iki kibazo mu byukuri ya uzamenya yuko mu byukuri uwo mukobwa ashobora kuba yarangije kukwihebera ikintu cya kane ahangaha ni iki tangira umubaze ibibazo urebe aho ahagaze mu buzima sibyo ni byiza yuko kuba umaje kumenyana nawe kuba mumaje kumarana ibyumweru bibiri cyangwa se ukwezi cyangwa se you know iminsi runaka tangira umubaze ibibazo mu byukuri kugira ngo ubashe kumenya yuko uyu mukobwa yaba yujuje ibyangombwa byose bishobora gutuma ukomezanya nawe icya mbere wakwibaza uti ese uyu mukobwa yaba afite goals nk'izo nanjye mfite mu buzima bwanjye uyu mukobwa yaba afite ibitekerezo nk'ibyo njyewe mfite muri makeya mu gihe kiri kuza imbere ese uyu mukobwa you know tangira umubaze ibintu ibyo ari byo byose uzi neza yuko mu byukuri nukomezanya nawe utazahura n'ibibazo imbere kuko ni kenshi uzabivumbura mu kubaza ibibazo hari video nyinshi njya nerekana aho ngaho uburyo ugomba kubaza ibibazo niba unakeneye n'izindi aho hasi wambwira uti yego duhereze iyindi video y'ibibazo byinshi nshobora kubaza umukobwa kugira ngo umumenye so iyo rero utangiye kumubaza ibibazo mu by'ukuri bigufasha kuzagabanya stress ushobora guhura nazo mu gihe kiri imbere kuti uyu muntu ndi gukundana nawe ahagaze gute ni muntu ki you know goals ze zihagaze gute ni muntu umfata gute ni muntu ukunda iki ni muntu wanjye iki ibi bintu byose ukagenda kuko uri muri ya process yo kugira ngo wige ku muntu ubashe kumumenya kugira ngo wumve yuko mu by'ukuri ya azagukunda kandi nta wundi muntu ashobora kubona iruhande rwe ikintu hano cya gatanu ari cyo gikomeye cyane mu by'ukuri aha ugiye gukora cyangwa se ugiye kuvuga nuko ugeze kuri stage yo kumubwira uti twamenyanye bihagije nakumenye kabisa tumaranye igihe maje kukumenya maje gusobanukirwa uwo uri we nubwo nkikwigaho umunsi ku wundi ariko uko nkubona mu by'ukuri uri umukobwa cyangwa se uri umwari wujuje buri kintu cyose nshobora kuba ndeba mu mukobwa mu gihe kiri kuza cyangwa se muri uru rugendo rwacu rw'urukundo nifuzaga yuko mu by'ukuri ushobora kuba umukunzi wanjye kuko ndeba yuko hari ibintu byinshi you know tuhuje urabibona yuko mu byukuri kuba utakoresheje ijambo uti ndagukunda cyangwa se ndifuza yuko mbere uyu muntu mu ntangiriro ariko ukabanza ukamwereka ibi bintu byose nkuko mbivuze ku ntangiriro ariko wamara kumusobanukirwa neza wamara kubona icyo yazanye muri uwo mubano wanyu wamara kubona uburyo akwifataho uburyo akwigaragariza uburyo akwereka yuko nakwishimiye niho hano kano kanya umubyuruti mu byukuri ni wowe nkunda kandi ndifuza yuko twahorana cyangwa se twagumana ubuzima bwacu bwose n'ibi bintu rero nagira ngo nkubwire ushobora gukoresha kandi bigakora ijana ku ijana iyo wigaragaje imbere y'umukobwa muri ubu buryo uko ari butanu bizagufasha cyane muri uru rugendo kandi uzasobanukirwa neza yuko burya kugira ngo ukunde umukobwa ntago bisaba ibintu byinshi ahubwo bisaba skills cyangwa
cyangwa se gusaba yuko ugira amahugurwa cyangwa se wiga uburyo abakobwa bitwararika. Hakindi bigusaba rero uretse ibi bimenyetso cyangwa se ubu buryo butanu naguhaye ugomba gutwararika bikaba nk'aho ari impamba yawe muri uru rugendo rw'urukundo. Ya waba ufite ikindi kibazo ushaka kugira ngo mbaze, wansigira nawe ikibazo cyawe hasi kugira ngo nawe nze kugusubiza. Mfite ikibazo rero uyu munsi nshaka kugira ngo nkubaze nawe musore, ese witwararika gute iyo ushaka kugira ngo ukundane n'umukobwa ijana ku ijana? Ese waba wabonye muri ibimenyetso bitanu nguhaye ikintu ujye ukoresha cyane? Aho hasi muri comment ukimbyire kugira ngo mu by'ukuri bigire icyo bifasha n'abandi mu gihe bafashe iyo ntambwe yo kwegera abakobwa. Naho ubutaha rero Imana ibarinde aho muri hose. Ciao ciao, bye bye.